Nous avons une équipe. Il y a Rayon Sport qui a été Mugesera n'umukino ubanza w'igikombe cy'amahoro umukino wagaragayemo imbaraga nyinshi ku mpande zombi kwatakana ku buryo bukomeye navuga ko ari umukino utandukanye niho twabonye ubanza bagasogi United ndetse n'ikipe ya AS Kigali wa Rayon Sport rufite mo rythme bavuga ko warumeze neza kuruta umukino waje kurangira ikipe ya Rayon Sport ibonye igitego kimwe ku busa igitego cyatsinzwe n'umusore Musa Eseno kuri centre nziza ya Mackenzie Nizigimana Musa Eseno abasha gushyiramo umutwe igitego cya mbere ikipe ya Rayon Sport kiba kirabonye bakomeje gushakisha uburyo babona n'ibindi ariko ntibyakunda Mugesera nayo ikagerageza gushaka uburyo yakwinjira ngo iboshe gutsinda igitego nabyo bikagaragara ko amakombinezo yabo cyangwa se uburyo bwerekanya umupira nabwo batagiye baherekanya neza bityo bituma ikipe itabasha kubona intsinzi cyangwa se ngo yishyure mu cyumweru gitaha akaba aribwo ikipe ya Bugesera izabakire Rayon Sport mu rwego rwo kwishyura uyu mukino ikipe ya Rayon Sport yabatsinzemo igitego kimwe ku busa Gasogi United ubwo yari yakiriwe n'ikipe ya AFC Kigali wari umukino mwiza ushimishije ku mpande zombi abakinnyi bagaragaza ubona ko barimo bakinana imbaraga cyane cyane mu gice cya kabiri ariko ikipe ya AS Kigali byaje kurangira ibasha kubona intsinzi nubwo byagoranye mu kurema uburyo bwo gutsinda mu gice cya mbere aje kurangira rero ikipe ya AS Kigali ibasha kubona intsinzi yayo ibitego igitego kimwe kusa cyatsinzwe na Shaban Hussein bakunze kwita Shabalala igitego cyiza cyane cy'umutwe igitego cyaje umuntu yavuga ko AS Kigali yari itangiye kwataka cyane nyuma yaho ikipe yaje kubona ikarita y'umutuku kuri Heron Berrien bitsa naho bitangira gutuma ikipe ya Gasogi bigaragara ko rwose giye guhura nibaza ariko yakomeje kwataka ahubwo nacyo cyari gitangaje ariko bizakurangira nyine cya gitego kimwe ku busa nyuma rero y'umukino umutoza w'ikipe ya AS Kigali yagize ibyo atangaza ariko mbere yuko twumva umutoza wa AS Kigali tubanze twumve Kakoza Nkuriza Charles akaba ari umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United uko yagaragaje kutishimira cyane ibyemezo byari byafashwe ibyemezo byafashwe n'abasifuzi avuga ati iriya yari igitego rwose ari igitego ikipe ya Gasogi United yatsinze umusifuzi aza gusifura ko bari barayemo kubw'izo mpamvu itagomba kuba ari igitego ariko umusifuzi wenyine yaramaze kubona ko atari igitego nyuma yaho itangazamakuru riganira na KNC anenga cyane bikomeye cyane itangazamakuru reka twumve mu magambo ye uko yavuze umukino byakiriye mute muri performance ya ekipe mbere na mbere ntekeza ko ikipe yacu yagize mare chance premiere mita twagomba kuba turi hejuru ibitego bibiri deuxième mita tuza kugira mare chance ntekereza ko kuri ngiyewe rwose ku muntu iriya kosa byahesheje rero ni carte jaune ya kabiri ntekereza ko arbitre yabaye très soft kandi ubona n'amakarita yatangaga babonaga yuko nago arbitre uyu munsi yadusifire match nziza ibyo nago natinya kubivuga rwose this is a shame icya kabiri ndashaka niba ikipe nka AS Kigali iririmba ko ishaka igikombe ishobora gukina match nk'iyi ngiyi itamporeza turi abantu 10 nabyo bwabyo ni igisebo kuri yo urabona idatinze ubukino iraryama izi ko dufite retu igitego kimwe kirahagije kugira ngo tuyerimine ikareka ngira ngo tuba twaje abantu bashaka kugira ngo barebe umupira abantu bishime ariko ntekereza yuko AS Kigali mwabonaga ko ari ikipe yadutinyaga ni ikipe yaryamaga ni ikipe yari ifite ubwoba ntekereza yuko retour sintekereza ko arbitre azakora nk'ibyo yakoze kugira ngo ashakishe rouge nabonye na penalty bakore kuri Maripango ntekereza mwebwe mwabibonye gute ntekereza ko yari yo bigenda gutyo ni igitego ngira ngo cyacu banze ni umupira wavuye ku mukino wa AS Kigali ku bitupo turagaruka dutsinda igitego ntekereza ko uyu munsi nubwo twari dufite rouge ariko twagarutse twempoza umukino arbitre niwe wahisemo nyine ubwo yahaye Sigali intsinzi ariko ntacyo dufite retour ntekereza ko federation ikwiriye kuduha ba arbitre bumva yuko nta kubera niba bashobora kuduha arbitre sifira nk'ibya sifira no munsi bazabireke twegwe tuvemo basindagiza AS Kigali bayisunike kuko ariko ndabona urugendo rwayo na n'urutarenga aho rwa imbere y'amano yayo
ikarita rero ni ntago mwajurira wenda bakabaye ntago twaje kujurira ubwo niba ya umukino wa wapfuye ntago twaje kunyuga tujye kujurira ikarita ubwo yayimuhaye kubushake wabonaga yuko yatangaga amakarita avec hari ahantu uyu ni mugende Fabrice yakandaje muri pango neza ubibona imbere ye amuhaje no kumuharuje ah arbitre rwose turamwubaha ariko ibintu yasifi no munsi yarafite amaranga mutima igitego cyacu yanze penalty yatwimye amakarita amaherere yaduhaye no this is not fair yes urakari n'umubabaro mwinshi cyane uwo ni KNC Nkuriza Charles akoza Nkuriza Charles reka twumve ku ruhande rw'umutoza w'ikipe ya AS Kigali ari watangiye akazi komonsi wejo kasambungo reka maze nshimi imana ko iduhaye insinzi nubwo umusore atangiye kubiseka ni match nziza nuko bivuze ni minota 90 asigaye indi 90 ntabwo match kuko match itararangira tugomba komeza kwitegura cyane cyane ndashaka gushimira gasogye kiri match nziza kimwe n'abahungu banje bakiri match nziza habayemo udukosa tumwe na tumwe tugomba komeza gukosora ni bibaho muri football rero tangaza gihari president wa gasogye KNC avuze ko mucumbagira mwahetswe n'abasifuzi niyo mwakomeza n'ubundi mutarenga ikindi cyiciro match yarangiye mu mutamporiza mwatinye gasogi mwe mwabibonye mutemuremeranwa nawe president gasogi ni umugabo nubaha ibyo yavuze ubwo ni wowe bivuze ubwo hari n'abandi bafite uko babibonye ariko ndubaha opinion ye nta kibazo nta kintu nani cyo nyivuga ko cyo mutoza musimbe yavugaga ko abakinnyi be physiquement bari prêt ariko mentalement marare iri hasi bafite ikibazo wenda peut-être mu myumvire n'imitekerereze bituma badapafominga neza mubonye mute match ya mbere afite pari ya raison rimwe na rimwe ibintu byose ntabwo umuntu avuga ibyo avuze aba arimo hatarimo ukuri harimo ukuri sur le plan mental buriya kugira ngo ushobore kuba au top biragusaba kuba physiquement umeze neza niba we abona ko physiquement batari bameze neza sur le plan mental akagwa bameze neza nuvuga ko ugomba gukora sur le plan physique kugira ngo abe prêt muri sur le plan mental urumva ni deux côtés zigendana buriya hari muri coaching ya le travail mental ikorwa sur le plan technique cyangwa tactique ntabwo bikorwa sur le plan psychologique gusa mu kuganira nawe gusa ariko hari le travail ikorwa kugira ngo uzamure mental y'umukinnyi nabyo tugomba kubikoraho rero kugira ngo byose tubizamuke rimwe urumva ni akazi kacu ka buri munsi mission ni izihe nyuma yise donc ijya kurangira igikombe cy'amahoro mission ni izihe donc imishinga reka tugende match par match sibyo kuko mfite igihe gitoya vendredi dufite indi match le 20 après 3 jours nzaba mfite indi match urumva ko reka ngende match par match comme ça kuko nta mwanya uhari wo kugira ejo tuzakora déclassage déclassage c'est juste le travail de récupération et après tuzakora travail jeudi kugira ngo tutegure match ya vendredi urumva umwanya ni muto cyane kandi nta session de correction umuntu agomba kugenda akora kugira ngo dushobore kugera gukina neza kurenza uko twakinnye uno munsi